kuko icyo gihe twari tuzi yuko umuntu iyo agiye ku rusengero ahantu dusengera Imana ntacyo turi buhabere. Zinjiriye ahangaha, izindi zinjiriye aha, barinjiye batangira bohereza ibintu bimeze nk'imyuka imeze nk'urusenda. Abandi mu mihanda, njyewe naryamye ahangaha rero sinongeye kusereganya. Ubwo rero byatumye imitima y'Abanyarwanda ituza, urumva giye nari impangayitse no gutekereza imirambo y'iwacu irihe. Nk'uwo Joel yagiye kunyereka aho iyo mirambo, uwo murambo wa musaza wanjye yawutabye. Bakampa ikibazo utese kuki utapfuye, tugasa nk'abitana ba mwana. Ubwo rero imbabazi wampaye nizo zatumye ugira umutima wa kimuntu, ugira uravuga uti nka musaza wanjye ntabwo nabona yangara cyangwa se ngo mbona